Naracecetse, umutima urarira, nandika ibaruwa ntayo ngutuma. Sinakubwira kare, ariko ndagukunda. N'ubundi naragukundaga. Nahoraga nkwitegereza, nkanyurwa n'uko useka. Ijwi ryawe ryanyuraga amatwi yanjye nk'umuziki, ariko nkaguma mu kinyabupfura. Nkavugisha umutima, simvugisha ururimi. Buri munsi nahindukiraga amagambo, nkayandika mu mutwe, nkayaririmba mu mutima, ariko sinari nzi uko nayagusangiza, kuko umutima wanjye wari mu bwoba bwo kukubura. Nabaye inshuti yawe, inshuti yihishe urukundo, inshuti igukumbura ariko ikigira nk'iyibagirwa. Nagutwaye mu mutima nk'ibanga, ibanga ryanze gukomeza kwihisha. Naracecetse, umutima urarira, nandika ibaruwa ntayo ngutumaho. Sinakubwira kare, ariko ndagukunda. N'ubundi naragukundaga. Hashize igihe kinini ndwana n'ukuri, ndwana no kwicecekera bibabaje, kugeza ubwo ijwi ry'umutima wanjye ryabaye nk'inkuba rivuze riti bimubwire. Naraje. Mu maso hawe hari urumuri n'amahoro, maze ijwi ryanjye ririnda gahoro riti naragukundaga, ariko mu by'ukuri ndacyagukunda. Wambazaga impamvu ncecetse igihe cyose. Sinigeze nshaka kugusubiza amagambo, kuko nari mfite amarira atari ibisobanuro. Naracecetse, umutima urarira, nandika ibaruwa ntayo ngutumaho. Sinakubwira kare, ariko ndagukunda. N'ubundi naragukundaga. Naracecetse, maze igihe mbika ukuri nk'uburo mu burumbiro, amagambo yakomangiye ku munwa, umutima urabumbatira. Nari mfite byinshi byo kukubwira, ariko ndituriza. Nari mfite ubunyangamugayo buke bwo kukureba mu maso, nkakubwira ngo ndagukunda. Narinze kugera kure y'ibihe, imyaka irahita, indoto zarashaje, ariko umutima we ntiwigeze uhindura icyerekezo. Wagiye ugaruka aho watangiriye kuri wowe. None uyu munsi nicishije bugufi nk'umunyabyaha usize imbabazi ku muryango, ndavuga ntawe umpase, ndagukunda. Kuva kera, kuva mbere, kuva ku munsi naguhishe, naracecetse. Ariko noneho nashize ubwoba, kuko nubwo byatinze ndakubwiye. Naracecetse, umutima urarira, nandika ibaruwa ntayo ngutumaho. Sinakubwira kare, ariko ndagukunda. N'ubundi naragukundaga.